Jaguar yaje, umukara atira amaso ni umweru menyo. Kananga arangije agiye kwinjiramo hagati. Urebe kwinjira hagati y'abantu ebyiri, Kananga yamusizeho gatoya ubwo yakinjiye mu muhanda. Kananga ndagufata tu, yinjira mu muhanda. Gasura, gasura barambarana, gasura akomeza imbere itanga ishaka we ko bakaje. Gasura bayitera ibisongo, gasura yafatiranye. Gasura urwana rwarabanuriye ati: "Hari uzazana igitarangwe mu buzima bwanyu, uzateza ubwira kabiri, azatuma isi yanyu ihinduka umukara." Katurore macumu macumu, katurore byuma niviramo ivanaho uruhu. Murampemukiye abana b'abantu, nashaka inyama murarintesha. Umusore akomeza mu mashyamba, akomeza mu mashyamba. Katurore umugabo avayo. Wibuke abantu, uyu mugabo ntabwo yari ahari. Dore abari bahari ngaba ni ebyiri. Iyi boro ni iyanjye kandi ko ntakagome wayazana hakuno. Ibintu byose nibyo ugomba kubitwara, ibi by'agaciro. Iyi zahabu yari yarayinsezeranyije, yifuje ko nzayitunga namara gupfa. Dore abahanuye nabi ebyiri. Umva, the omen is bad. Uyu musore w'umunye omen ni mubi. Ndabasabye. Uwo musore yatangiye kwaka Imana imbabazi ati: "Mana, forgive us for this trespass against your son the jaguar." Ati: "Mana, tubabarire kuba twarengeye." Abanye omen ni babi, the omen is bad. Wibuke abahanuriwe ni abagabo ebyiri. Mwabaginga mwe mwasinze, twahanuriwe hakiri kare. Kumbe dore uwo bababwiraga n'uyu. Tugomba uno musore tugomba kumutinya kurusha uko dutinya imva. Wibuke umwana atubwira ngo tuzabona umunsi uhinduka ijoro, tubica amazi. Umusore ameze nabi, za ku giti ni ukwivura kinyafurika. Nabonye umugabo arimo arasigana n'igitarangwe, bivuze ngo umuvuduko afite urenze w'igitarangwe. Niyo dutume adusigana intambwe rimwe, kumbe uko bavuga arimo arajya kure birahagije. Amagambo yanyu ntacyo amaze. Uriya mugabo arimo arirukanka kuko afite ubwoba, si uko tumutinye. Nimufata ndaza kumuvanaho uruhu rwe. Nimara kurumuvanaho araza kumbona ndimo narwambara. Bivuze ngo kuba arimo arirukanka si uko tumutinya, ahubwo nuko adutinya. Mumukurikire. Umusore ngo yirukanka kurusha igitarangwe, afite umuvuduko udasanzwe. Tumukurikire, twerekere. We live now. Ibyahanuwe bimaze kuba bibiri. Ejo bundi haje ubwira kabiri, uyu munsi igitarangwe barakibonye, arakiruka mu mashyamba, arimo arishyiraho imiti. Katurore jagwa birahira, abagabo baje. Bagabo zaje ufite amarangi amwuzuye umubiri wose. Bwatangiye kugoroba goroba, amasaha arisunika. Munsi wa kangahe? Wa gatatu. Nta kurya, amaze umunsi wose yiruka kuva mu gitondo saa yine akina igitsi. Ngizi ni saa moya z'ijoro. Uko yagaragaza aruhutse, abona intuza imuri inyuma ye, hari abacanye imuri. Abagabo ntibava ku izima, baramuhiga bukware paka kumubona gupfa no gukira. Ndapfuye tu bose, ubwenge akuramo aka karenge kankomeze. Bagabo byaje bya byiyemeje, nta bintu by'amafiyeri kwa nta burage mu kazi. Umudamu uko aryamye, amasaha y'ijoro ziratwite, ari mu cyobo n'akana.